kinyejana cya 20 cyatangiye ku itariki ya mbere mutarama 1991 kirangira ku itariki ya 31 ukuboza mwaka 2000. Cyaranzwe n'ibikorwa bitandukanye byagize uruhare mu guhindura amateka y'isi nk'intambara z'isi, kuvumurwa kw'ingufu za nuclear, kujya mu isanzure, gukunda igihugu bikabije, guca ubukoloni, intambara y'ubutita, ikoranabuhanga mu itumanaho, iterambere ryo gutwara abantu n'ibintu, kugabanya ubukene, iyangirika ry'ibidukikije, gucika kwa zimwe mu nyamaswa ndetse n'ibindi. Hari abantu bagize uruhare mu bikorwa byahinduye amateka y'isi mu kinyejana cya 20, haba mu byiza cyangwa mu bibi. N'abantu bagiye baba urugero ku bandi, bakabashimisha, bakabahindura, ndetse abandi bagakurwaho amasomo. Ni muri urwo rwego tugiye kubagezaho abantu 10 ba mbere mu kinyejana cya 20 bagize ibikorwa by'indashyikirwa mu guhindura amateka y'isi, haba mu byiza cyangwa mu bibi. Ndagushimiye cyane udahwema kudukurikirana umunsi kuwundi n'iby'agaciro. Komeza dukurikirane, natwe ntabwo tuzahwema kugwereza ibiganiro byiza uzagenda ukunuka nishimira. Niba utarakora subscribe kuri iyi channel biroroshye, reba munsi y'ikiganiro gato ya mwibara ritukura ahantu handitse ijambo subscribe, urikandaho numara kurikandaho, uturaba hirya gato yoraho tuhabona kazugera na kugakandeho, kugira ngo uko tumaze gutunganya ikiganiro cyacu uzajye ukibona mu wa mbere 5/5. Ku mwanya wa 10 turasanga umugabo witwa Henry Ford. Henry Ford yari umunyenganda w'umunyamerika washinze uruganda rw'imodoka rwitwa Ford Motor Company, ndetse akaba yaragize uruhare mu guteza imbere tekinike zo gukora imodoka nyinshi. Niyari umuyobozi cyangwa umunyapolitiki, ariko yakoze imodoka ihinduye isura y'ibijyanye n'amamodoka mu isi. Mwaka 1999 mu bushakashatsi bwakozwe n'Abanyamerika, Henry Ford yabashije kubona uyu mwanya ku rutonde rwa Gallup rw'abantu b'ingenzi baranze ikinyejana cya 20 rwitwa Gallup's List of the Widely Admired People of 20th Century. Ku mwanya wa 9 turasanga umugabo witwa Muhammad Al-Jinnah. Muhammad Al-Jinnah yari umwe mu bantu b'ingenzi baranze amateka y'Ubuhinde na Pakistan bigifatanye. Yari umuyobozi ukomeye, umunyamategeko n'umunyapolitike. Muhammad Al-Jinnah yabaye umuyobozi w'ihuriro ry'Abahinde bose b'Abayisilamu kuva mwaka 1913 kugeza ubwo Pakistan yabonaga ubwigenge kwa 14 Kanama 1947, ndetse aba guverineri mukuru wa mbere wa Pakistan kuva yabona ubwigenge kugeza apfuye. Muri Pakistani bamwita Kayid Ai Azam, bisobanuye umuyobozi ukomeye, ndetse na Bab Ai Kaum, bisobanuye umubyeyi w'igihugu cyangwa se ibyo bita baba wa taifa. Ku mwanya munani turasanga umugabo witwa Mao Zedong. Uyu mugabo witwa Mao Zedong ni umuyobozi w'impinduramatwara ya gikomuniste y'Abashinwa, umuhanga mu bya politike. Mao Zedong ni we washinze Repubulika y'Abaturage y'Ubushinwa mwaka 1949, aho yayoboye igihugu nka chairman w'ishyaka rya gikomuniste ry'Abashinwa yitwaga CCP kugeza apfuye. Uyu mugabo Mao Zedong wabashije kugira Ubushinwa igihugu kimwe, afatwa nk'umwe mu bantu b'ingenzi babayeho mu kinyejana cya 20. Ku mwanya wa 7 turasanga abavandimwe babiri bitwaga The Wright Brothers. Aba bavandimwe harimo witwa Orville Wright ndetse n'uwitwa Wilbur Wright, na abavandimwe babiri b'Abanyamerika b'abahimbyi bagize uruhare mu kuvumbura indege. Nyuma yo gutunga iduka rikora amagare yapfuye, gukora amagerageza no gushakisha mu bijyanye n'iterambere ry'iby'indege, gukorakora kwabo biga byinshi ku ndege kwatumye bakora indege ya mbere iremereye. Mu mpera z'umwaka 1994 binjira mu mwaka 1995 nibwo aba bashyize ahagaragara igisa nk'indege kiguruka. Nubwo aba bavandimwe babiri bitwa The Wright Brothers atari bo ba mbere bari bagerageje igisa nko gukora indege, aba bavandimwe nibo ba mbere bakoze ibikoresho bigenzura indege, uyitwaye yakoresha akabasha kuyigenzura, byatumye indege ifite amababa ibasha kuguruka. Ku mwanya wa 6 turahasanga umugabo witwa Adolf Hitler. Adolf Hitler ni umudage wavukiye muri Autriche, akaba umuyobozi w'ishyaka ry'abanazi. Uyu mugabo Adolf Hitler yabaye chancelier cyangwa se chancellor w'Ubudage kuva mu mwaka 1933 kugeza mu mwaka 1945, ndetse aba umunyagitugu mu Budage kuva mu mwaka 1934 kugeza mu mwaka 1945. Yagize uruhare mu guteza intambara ya kabiri y'isi yose ndetse no gukorera genocide abayahudi. Umwe mu bayobozi bavuzweho cyane mu kinyejana cya 20, bivugwa ko yapfuye yiyahuye nyuma yo gutsindwa mu ntambara ya kabiri y'isi yose kwa 30 Mata 1945. Ku mwanya wa 5 turasanga umugabo witwa Winston Churchill. Sir Winston Leonard Spencer Churchill ni umunyapolitike w'Umwongereza wamenyekanye cyane kubera uko yayoboye Ubwongereza mu ntambara ya kabiri y'isi yose.
n'umuyobozi wakoze akazi ke neza wanabaye ministeri w'intebe ndetse akaba n'umwanditsi watsindiye igihembo cya Nobel mu buvanganzo. Umwanya wa kane turasanga Franklin D. Roosevelt. Franklin Delano Roosevelt yabaye perezida 32 wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuva mu mwaka w'1933 kugeza mu mwaka w'1945. Yagize uruhare mu mateka y'isi mu kinyejana cya 20, ayobora Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu gihe isi yari yugarijwe n'ikibazo cy'ubukungu n'intambara ikomeye. Franklin Delano Roosevelt ni umwe mu bayoboye Leta Zunze Ubumwe za Amerika wafashe umwanya mu rutonde rw'abaperezida beza iki gihugu cyagize, waranzwe na demokarasi n'impinduramatwara. Uyu mugabo wabaye perezida wa 32 wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Franklin Delano Roosevelt, yatsinze ingamba ebyiri zikomeye atuma Leta Zunze Ubumwe za Amerika ziva mu kwiheba ashyiraho politiki z'iterambere. Ku mwanya wa gatatu turasanga umugabo witwa Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi, umwe mu bantu baharaniye amahoro kurusha abandi bose ku isi wabayeho, akaba ari umunyapolitiki w'ingenzi mu mateka y'Ubuhinde. Abahinde bamwita umubyeyi w'igihugu cyangwa se baba wa taifa. Yagize uruhare mu guharanira ubwigenge bw'Ubuhinde kugeza bubonetse mwaka 1947, agendera ku mahame yo kwanga gukoresha ubugizi bwa nabi. Uyu mugabo Mahatma Gandhi yigeze gukoresha amagambo yatangaje benshi, aho yagiraga ati: "First they ignore you, then they laugh at you, then they fight you, then you win." Ugenekereje mu rurimi rw'Ikinyarwanda yagiraga ati: "Mbere na mbere barakwirengagiza, bakaguseka, bakakurwanya, nyuma na nyuma ugatsinda." Ku mwanya wa kabiri turasanga umugabo witwa Nelson Mandela. Nelson Mandela wabaye perezida wa Afurika y'Epfo avuye muri gereza, aho yari amaze imyaka 27 afungiye azira kurwanya ivanguramoko ryabagashaka bohokeye muri Afurika y'Epfo, umwe mu bantu b'ingenzi baranze igihejana cya 20. Niwe perezida wa mbere w'iki gihugu watowe mu matora yahuriyemo amoko yose atuye iki gihugu cya Afurika y'Epfo. Ubuyobozi bwe bwibanda cyane mu kurandura umurage w'ivanguraruhu, ivanguramoko, ubukene no guharanira kureshya imbere y'amategeko. Umudari wa Nobel wo guharanira amahoro yahawe mwaka 1993 uri mu byatumye ajya kuri uru rutonde. Ku mwanya wa mbere turasanga umugabo w'umunyabwenge witwa Albert Einstein. Albert Einstein wabayeho hagati y'1879 kugeza mu mwaka 1955, azwi nka se w'ubugenge bugezweho cyangwa se ibyo bita mu cyongereza modern physics. Albert Einstein ni umwe mu bateje imbere imitekerereze ya gihanga, ariko ngo icyatumye abantu barushaho kumukunda ni ukuntu yasetsaga. Ngo nubwo yari umwe mu bantu b'abahanga babayeho mu kinyejana cya 20, yari umuntu wisanzurwaho igice kimwe bitewe n'ukuntu atajya agasokoza, akambara ibintu bitajyanye ndetse ntagira amasogisi. Ubuzima bwe bwose Albert Einstein yahoraga agerageza kumva isi imukikije, bituma muri urwo rwego avumbura icyiswe Theory of Relativity cyafunguye imiryango yo gukora bomba atomike. Yahawe igihembo cya Nobel ku ruhare rwe yagize mu guteza imbere ubugenge mwaka 1921. Abo ni abantu 10 ba mbere bagize uruhare mu guhindura amateka y'isi mu kinyejana cya 20. Ku mwanya wa 10 twasanze umugabo witwa Henry Ford. Ku mwanya wa 9 twasanze umugabo witwa Muhammad Ali Jinnah. Ku mwanya wa 8 twasanze umugabo witwa Mao Zedong. Ku mwanya wa 7 twasanze the Wright Brothers. Ku mwanya wa 6 twasanze Adolf Hitler. Ku mwanya wa 5 twasanze Winston Churchill. Ku mwanya wa 4 twasanze Franklin D. Roosevelt. Ku mwanya wa 3 twasanze Mahatma Gandhi. Ku mwanya wa 2 twasanze Nelson Mandela, naho ku mwanya wa 1 twasanze Albert Einstein. Ndagushimiye udahema kudukurikirana umunsi kundi n'iby'agaciro, komeza dukurikirana natwe nako tuzahema kuguhereza ibiganiro byiza uzagenda ukuntu kanishimira. Ndanakurarikira gukora subscribe niba utarayikora, ureba munsi ikiganiro gatoya mu ibara ritukura ahantu handitse ijambo subscribe karikandaho, wamara kurikandaho ugahita ureba hirya gatoya urahita uhabona kazogera nakubwa kandeho, kugira ngo buriko tumaze gutunganya inkuru yacu cyangwa se ikiganiro cyacu uzakibona mu wa mbere 5/5. Amazina yanjye nitwa Ikwishimwe Emmanuel, ndagushimiye, ukomeze kugira umunsi mwiza.